nk'umutapuwa mu biti byo mu ishyamba, ni ku mukunzi wanjye ameze mu bandi, nicaye mu gicucu cye nezerewe, amatunda yarandyoheye. Mukunzi wanjye afite impumuro nziza, areshya n'ibiti by'i Lebanoni, araka nk'ikizubazuba, ndabarahiye mwese arabaruta. Nzarambirwa kumuririmba, sinzarambirwa kumuhimbaza, nimundeke mubyinire, iye amatunda yarandyoheye. Nimundeke mubyinire, amatunda yarandyoheye. Uwana rutabagate nambwe tuturigorigate nazagize nawe mwiturana umugabo. Iyo ni intwari idasindwa ku rugamba, numurwaniriza abamwiringiye abamungiye ntituzakorwa n'isoni. Arabyinirwa n'ababyeyi, arabyinirwa n'abasore n'abakobwa, arabyinirwa n'abasaza n'abakecuru. Yesu umwana w'intama w'Imana, nzamugwa inyuma ye. Ndamuvuze ihangane. Zaburi nshya. Twongeye kubasuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abe kuri mwebwe. Turabakunda kandi tunezererwa Imana yabaduhaye kugira ngo tubabere ab'umumaro ndetse namwe mutubere ab'umumaro. Imana iho mugisha rero aho muri hose. Turabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Iyi ni Zaburi nshya rero, wahageze. Imana ishimwe yuko ugiye kubana natwe mu gihe kitari burambirane, ariko igihe kiri buze kuba icy'umumaro, uri buze kugira ibintu ukuramo by'umumaro muri wowe, ndetse hari byinshi bize kukunezeza bitewe n'umutumirwa Imana yaduhaye kuri uyu munsi. Imana iho mugisha rero. Ngiye muri kumwe nitwa Ntaganzwa Plaisir, kuri kamera turi kumwe witwa Thierry Jabo. Rero Imana imumisha nawe nubwo atagaragara, ariko akora umurimo ukomeye cyane kugira ngo ivugabutumwa rigere kure cyane. Munyemerere twakire umutumirwa wacu, ariko tutaramwakira ndagira ngo mbanze nkwibutsa utarakana subscribe, kandi subscribe hariya hasi kuri karakantu gatukura, hanyuma wibuke usangiza abantu iyi video. Nzi neza yuko uri buze guhabwa umugisha nyuma yuko uherewe umugisha mu mutumirwa wacu. Imana iho mugisha rero, reka tumwakire. Nkuko mubibona rero turi kumwe n'umutumirwa wacu, n'umubyeyi uhora yishimye igihe cyose namubonye, nta na rimwe nabona babaye. Imana ishimwe cyane yuko igitanga amahoro yo mu mutima. Reka tumwakire asuhuze inshuti zazabona iki. Muraho neza, ndabasubije mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana abane namwe. Ngira ngo bakwikirije kandi bananezerewe cyane. Ndagira ngo umara amatsiko abantu bakubonye. Ndabizi neza yuko abantu batangiye kuvuga ngo uyu muntu ko mbona hari ahantu muzi, cyane cyane ababyeyi bakuze, abantu bakunze indirimbo za kera. Ndagira ngo ubibwire amazina yawe. Murakoze, nitwa Mukazayire Emerita, ndi umugore ufite abana 2 n'umugabo, dutuye mu Gatsata. Yego, ndi umuririmbyi, niwo murimo nkorera Imana. Wow, Mukazayire Emerita, mwamwumvishije mwe mutangiye gutekereza ahantu mu muzi, ariko abantu bakuzi cyane cyane muki? Abantu banzi cyane mu ndirimbo, muri korali yitwa Hermoni. Aho niho nakunze kugaragara cyane, bakamenya nanone muri korali yitwa Sayuni mu Cyahafi i Kigali. Ni ukuvuga ngo bakuzi nk'umuririmbyi? Banzi nk'umuririmbyi, umukozi cyane rwose. Wow, Imana ishimwe cyane. Ubu turi kumwe n'umukozi w'Imana uzwi cyane nk'umuririmbyi wagiye ukorera Imana. Ndagira ngo ari buze kubitubwiraho mu kanya kari buze, ariko mbere yuko tugeraho ndagira ngo tubwire, uri umukristo wa hehe? Umurimo ukora kugeza ubu ngubu ni uwuhe? Ndi umukristo mu itorero rya Nyarugenge kuri paruwasi ya Cyahafi, niho nkorera umurimo. Ndi umuririmbyi muri korali, ariko kandi ndi umuririmbyi, mbega uburirimbyi bwanjye bwagiye bugira imizi n'imizi bwaragutse. Ndi umuririmbyi mu makorali, ariko kandi ndi umuririmbyi nanjye uririmbira Imana ndetse n'abantu, kuko ntabwo turirimbira Imana yonyine, ahubwo turirimbira Imana n'abantu. Murakoze cyane.
Wow, mwamwumvishe rero ni umuririmbyi muri korali akaba n'umuhanzikazi. Hanyuma muri korali kugeza ubu ngubu ukoramo iki? muri korali ndi dirijante wa korali, ni njyewe dirijante mukuru. Rwose birakubereye kandi biragukwiriye. Hanyuma rero Mukazayire ndagira ngo utubwire nyuma y'uko uba hano i Kigali, Mukazayire wundi ni muntu ki? Utubwire ubuzima bwawe, abantu bose bagira amatsiko, kandi uraza no kutubwira igituma uhora wishimye. Mukazayire, ubuzima bwanjye nabayeho nkunda kunezerwa, mbega kunezerwa numva ari byo bintu byanjye, kuko niyo mbabaye njyewe mbabara akanya gato bihita bishira, ntabwo bitinda mbere nk'abandi baba bari isaha yose. Mbega iminota myinshi kuri njye ndakaye ni iminota 5 iminota 5 kuko mpita mzirengagiza. Kandi hari akandi kantu ndavuga ariko bihangane ntibababare, njyewe nkunda kuvugisha ukuri. Ikintu nkunda nago ngira uburyarya, mbega numva ari nacyo kintu Imana cyane nkundira, kuko iyo umuntu andakaje cyangwa mbabaje nago mbibika, ahubwo ndabimubwira. Kandi mu kubimubwira kwanjye, iyo ndangije kubimubwira nkamubwira mbega ukuntu byambabaje, uburyo nababaye, nkabimubwira bihita bishira iyo maze kubimubwira, kuko numva mise mbohoka ku mutima. Rero nicyo kintu niyiziho. ni karagiteri nziza cyane. Hanyuma none ugiye kutubwira rero Mukazayire ni muntu ki? Uratubwira ukuntu umuhamagaro wawe ukuntu watangiye, n'ahantu Imana yagukuye mbere y'uko ubera umugisha abantu benshi. Murakoze cyane. Umuhamagaro wanjye watangiye, njyewe bundi natangiye kuririmba muri korali ntoya z'abana cyane, nko mu dukaritsiye. Muri karitsiye habagamo korali, nagiye mbivuga kenshi, muranyihanganira uyu munsi ndabicamo. Nagiye ndirimba mu dukorali dutoya, hanyuma nza kujya muri Angilikani, muri Angilikani, iryo torero niko ryitwa. Hanyuma nza kujyamo, njya muri korali kuko nabatirijwe mu bakatolike. Njya kujyamo rero umuririmbyi muri iyo korali, naho nari dirijante. Ubwo nza kuyivamo njya muri ADPR nyigezemo, njya muri korali y'urubyiruko yaho ngaho kuri uwo mudugudu. Nayimazemo igihe gito kuko nahise njya muri korali Hermoni, ari naho naherewe umugisha wo gusohorezwa ibyo Imana yamvuzeho. Hanyuma se nuvuga ngo nawe uri muri ba bana bakuriye muri Ecole de Dimanche? Ntabwo nakuriye muri Ecole de Dimanche, kuko Ecole de Dimanche umuntu yibamo aba ari ndumva ari umunyedini wo muri iryo torero. Njyewe rero ntabwo na torero runaka nari mfite, kuko nagiye mu Bangilikani mvamo njya muri indi dini bitaga, kuko nagendaga ndi umwana gutyo. Ariko ahantu hose muri utwo dini najyagamo nabaga ngiye kuririmba, nta kindi cyabaga kinjyanye uretse kuririmba gusa. Aho mariye kumenya ubwenge rero, muri Ecole de Dimanche ndumva ntago nayigiyemo cyane, nagiyemo gake ngeze muri Angilikani. Ahubwo nahise nzamuka nyine njya muri iyo korali yitwa Hermoni. Ariko kuvuga ngo muri Ecole de Dimanche nayigiyemo gake cyane, ntago nabikuriyemo ngo menye ngo umwana yubaha Imana gute, ngo bamwigisha ijambo rimeze gutya, basome Bibiliya dusubiremo. Oya, njye ibyo bintu ntabwo nabikuriyemo, ahubwo ndumva nigishijwe n'Imana. Wow, nuvuga ngo rero Mukazayire ni umukozi w'Imana utageze wenda ajya no mu bintu by'ibyaha n'iki? Iwacu ko nakubwiye ko njyewe navukiye mu bakatolike, iwacu bapimaga inzoga. Bari abacuruzi b'inzoga, mbega twari dufite akabari. Ariko urumva njyewe inzoga narazinyweye pe, zose zishoboka pe. Narabivuze na kanyanga narayinyweye, kuko mu rugo barayikoraga. Njyewe rero nkayinywa. Hari n'ibintu bakoresha birimo ifarini nabyo nkabirya. Mbese urumva navuye kure mu by'ukuri. Imana yarancunguye, yarakoze kubinkuramo, ndayishimiye. Ariko nta bindi byaha waba waragize ukora bitari kunywa inzoga? Nabyo
kuko urabona njyewe mu ruko kuba mu rugo ari abakatolike najyaga ku ishuri bisanzwe urumva nyine abana batazi Imana twaratukanaga bisanzwe noneho tugasuzugura ndumva ibyo ari byo byaha bikomeye nakoze ariko ndashimira Imana yo kabyara kuba ingejeje magingaya nkiriho nkihumeka. Hari akandi kantu nigeze gukora n'ubu ngashimira Imana reka ngabwira abantu burya icyo uzaba cyo naho kijya kandi umugambi w'Imana ku muntu ni muremure cyane, ni muremure. Jewe turi kwiga ku ishuri nari ndi mu wa 4 nakundanaga n'umwana w'umuhungu rero mu wa 4 primaire twarakundanaga ku buryo yajyaga kurya saa sita naryo atarambona iwabo mu rugo, nanjye ngajyayo tukarya tugasangira n'abandi bana twiganaga hanyuma nabashiki be twiganaga. Rimwe rero mushiki we mukuru agiye gukora ubukwe tujyayo nk'abana twigana tujya kubafasha kwikorera inkwi tugezeyo kugira twikorera inkwi ahubwo kubera ko ukuntu twakundanaga njye n'uwo muhungu bazana urupapuro ati niba mukundana koko ndi mu bitwereke, bazana urupapuro turandika ati njyewe Mukazayire nemeye ko nzabana na Rutika ndamuvuze ihangane nemeye ko tuzabana turangije kwiga. Undi nawe arabyandika turabisinyira, ariko kubera ko umugambi w'Imana navuze ari muremure ku muntu, icyo gihe ndirimba muri korali y'ibyahishuwe habagamo umukobwa witwa Mwiza. Imana imumbera umugisha kuko niwe navuga ko Imana yakoresheje kugira ngo mve muri ibyo bintu. Yaje kuryama ararota za mano navuze twagiriye muri iyo korali yitwa ibyahishuwe zari zimaze gukura. Aza kurota rero, abona aho hantu twari twicaye za nkwi uko twari twifashe na za mpapuro n'ikaramu twakoresheje aza kubibona. Arampamagara nari ndi ku ishuri arambwira ngo anumaho na telefone twari dufite, yanumyeho umwana twaririmbanaga arambwira ngo nze kuza muri repetition yambwire. Naraje mugeze iruhande ahita bimbwira byose uko byagenze kandi ntago yari ahari mu by'ukuri. Arambwira ngo kugira ngo Imana igukureho uyu mugozi wiziritse senga amasengesho y'iminsi 2 kuko uramutse ubaye umugore w'uyu muhungu uzaruha ubuzima bwawe bwose. Rero ndashimira Imana, aka kantu ndagashimira Imana nakibutse mu minsi yashize nari narabyibagiwe, ariko umugambi w'Imana ku muntu naravuze ni Imana iyo bitarabigenje gutya mu by'ukuri. Reka mbabwire hari abantu bagira aya masezerano, abagore n'abagabo basezerana imbere y'itorero bakabikerenza. Mbega ni umugozi uba ufashe ukizirika, ni isezerano nyine uba wizirikishije, kandi iyo ubikerenje cyangwa ukabicamo numva bikugiraho ingaruka. Mbese iri sezerano numva ari ikintu gikomeye. Ibaze aho byangendekeye gutyo ndi umwana w'imyaka 15 nari mfite 15, ubwo Imana ikareba koko niziritse uwo mugozi umeze gutyo, irangije ingirira neza yo kabyara ingirira neza irabimbohora. Kandi pe ayo masengesho narayakoze kandi Imana hari icyo yakoze. Amasengesho twasenziza kumbwira ko izampereza urugo rw'umugisha. Imana ishimwe rero, ndayishimiye nanone nongeye kuyishimira, yarakoze. Hanyuma inzoga wanyweye bwa nyuma niba ubyibuka ni muhe mwaka? Mara yanjye uze ndabyibuka koko hari muri 2002 ndumva ari 2000 kuko njyewe najyaga no muri repetition. Ibyo ngibyo uwo mwuka wera atari yaza kuri babana nkuko byari byatubayeho turi muri repetition, njyewe navaga no kurepeta nkaza nkinywera inzoga. Nta kintu byari bintwaye pe, narazaga nkinywera. Ndibuka ari n'igihe nigeze kurwara ibintu byambayeho ku nzoga birasekeje. Nigeze kurwara malaria, noneho navuga banza atari malaria narwaye, ahubwo nari maze iminsi nyivuyeho noneho maze iminsi nyivuyeho
nza kurwara mukecuru wanjye rero ajya kugira kuko yajyaga babyita gusengera iwacu gusengera nyine ni ukurangura aje mu gitondo asanga narwaye ahita amereza kuri ka kandi gashyushye mu by'ukuri hashize iminota ingahe mba ndakize icyo rero ndagishimira Imana rwose yankuye ahantu habi ubu mba nitwa Kazizi mba ndi Kazizi pe ariko Imana yaramfashe ubugwa neza unasengera cyane kuko Mana njyewe se njyewe najyaga no kubyina maze mu kabari ibi ngibi bya kinyarwanda bakanyihera n'amafaranga. reka dukomeze hanyuma waje kujya muri ADPR gute? Muri ADPR uko naje kuyijyamo twamaze gusenga ayo masengesho njye ni amasengesho y'ibihe by'iminsi 10 Imana yari yantegetse nekereza ko kujya muri ADPR ntago ari umugambi wanjye ahubwo ni umugambi w'Imana kugira ngo ibyo yambwiye kuri uwo munsi bisohore kuko yarambwiye ngo nzakugirira neza ibyo wifuza byose mu byerekeranye no kuririmba nzabigukorera. Ubwo rero uko naje kujyamo ni umupasiteri bita Froduware nawe Imana imuhumugisha yaramfashije niwe wambwiye ariko ubundi ko musaza wawe na shangazi wawe ari aba ADPR banaririmba wakwiyiziye ukaza nawe tukakubatiza mbanza kubyanga ariko hashize iminsi ndavuga atari kusi ubundi nakwigendeka ariho musaza wanjye ariko twari dusigaye tubana twembi mu rugo. Ubwo ngezeyo mpita mfata umwanzuro njya kwigira kubatizwa ndagenda ndabatizwa nuko ninjiye muri ADPR ankorera ibirori rwose umupasiteri Imana imugisha nuko ninjiye ariko mpita njya muri korali mbona ko kubatizwa gusa bidahagije bitewe n'impano yanjye numvaga yo kuririmba indimo nibwo nahise njya muri korali ndavuga ntago nakwicara reka njye muri korali ngomeze umurimo w'Imana. Ubutangiye gukorera Imana rero baza kuvumbura yuko ufite impano idasanzwe. Ntago babivumbuye ahubwo hari ibintu byiyerekana burya ntago umuntu yaza kukubwira ngo nakubonye hiki ariko atakubonye ugikora ahubwo nararirimbaga noneho naririmba nyine impano yanjye bakayibona. Ubwo hari umudamu twaririmbanaga bitaga ngo dance muri Hermoni niwe wamaze gupfa yarapfuye bahita rero muri Hermoni bamamagara watubabaruka ukaza ukadufasha kandi nanjye nukuri nabyakiriye mbikunze mitanjyamo. Ubwo rero nazamutse gutyo nibwo impano yanjye bayibonye ngezemo ndatangira ndahimba indirimbo nahereyeho muri Hermoni bahita bakigenda abantu wavutse ari impumyi. Iyo ndirimbo ndakeka abantu benshi bayizi ndayigisha tumaze kuyiga bitangurikizaho n'indi yitwa Yerusalemu bugufi bw'irembo hari ikidendezi bita Betisida nuko ubwo mbega izo ndirimbo nizo natangiriyeho muri Hermoni n'izindi batarasohora ndazikora numva ko koko Imana yamamagaye kugira ngo inkoreshe umurimo biturutse mu ndirimbo. Nuvuga ngo noneho watangiye kuririmba no kuba muri iyo korale ariko uwo muririmbyi navuga ngo warusa nk'afashe korale yitabye Imana. Yego. Ujyamo se byase bigaragara yuko uzibye icyuho cye? Ndumva narakizibye kuko hari indirimbo yakundaga gutera mu by'ukuri njyewe sinzi ntago ari ibintu binza uko nishakiye ariko iyo umuntu aririmbye nkabikunda ijwi rye rihita rimfata ariko biba akanya gato ntago biba iteka ryose. Ni nuko rwose iyo aririmbye nkabikunda indirimbo ze nyinshi mpita nzifata n'ijwi rye nkarigenderaho kandi nkabishobora. Rero ndashimira Imana icyo ngicyo ngishimira Imana kuko hari n'indirimbo nyinshi zindi yakoze yasize atarakora twakosoye turazikora hanyuma bigenda neza muri Hermoni nanjye nkajya nshobora guhimbira muri Bibiliya akenshi nkimbira muri Bibiliya ijambo ry'Imana nibyo ngigera muri Hermoni nibyo bintu byahise bimfata
ko nabanje kujya mpimba indirimbo ku ruhande uku nguku bafata amagambo bakayahuza bikananira, ariko nafata igice cyose nakimanuka nkumva ni sawa. none ni sawa guhimbira mu ijambo ry'Imana. Hanyuma izo ndirimbo tubwiye watangiye guhimba uranazigisha korari, ngira ngo mu minsi ishize nibwo mwazisohoye, kuki zatinze cyane? Oya, ntabwo ari mu minsi ishize, ahubwo zaje kuri alubumu ya kabiri ya Hermone. Ziri kuri alubumu ya kabiri yibanziriza Amatunda. Ukivuga rero mise nibuka iby'amatunda. Iby'amatunda byo byaje gute? Amatunda byaje gute? Iyo ndirimbo wayihimbye ute, uyiririmba ute? Iyo ndirimbo ntabwo ari njye wayihimbye, ntabwo ari njye pe, ntabwo ari njye, ntabwo nigeze mbivuga. Oya, kuko naba mbeshye ngiye kuvuga ko Amatunda ari njye wayihimbye, rwose naba mbeshye pe, ndi imbere ya kamera. Iyi ndirimbo ntabwo ari njye wayihimbye, abantu bankurikiranye bose ntabwo ari njye wayihimbye pe. Ni uko nyine ngenda mbisobanura. Umuntu wayihimbye ni umudamu bita Theopista, aba mu Bubiligi. Niwe wayihimbye, araza arayitwigisha. Njyewe nayitwigisha numvaga ari mbi. Numva si ni indirimbo imeze ite, kuko ntabwo nari ndasoma ari amagambo y'indirimbo za Salomo. Ntabwo nari ndayasoma, ariko twanabisoma tukumva ni ibintu bidasobanutse, ukagira ngo ni iby'abasore n'abakobwa. Kandi koko nubu iyi ndirimbo hari abasore n'abakobwa bayikunda kubera aya magambo. Utararenga aho ngaho ndagira ngo banze uturirimbireho noneho abantu bongere bayibuke. Nk'umutapu wa mu biti byo mu ishyamba, ni ku mukunzi wanjye ameze mu bandi, nicaye mu gicucu cye nezerewe, amatunda yarandyoheye. Mukunzi wanjye afite impumuro nziza, areshya n'ibiti by'i Lebanoni, araka nk'ikizubazuba, ndabarahiye mwese arabaruta. Impumuro ye ni nk'ishangi n'icyome, amenyo ye yera nk'umukumbi w'intama, dore ameze nk'umuseke utambitse, acanye nk'ukwezi kumuritse. Wow, ngira ngo mwabyumvise. Ako shyiramo n'aka kantu ngo nimure amatunda. Tsere ngwino tukabyina ako kantu. Ntabwo nzarambirwa kumuririmba, sinzarambirwa kumuhimbaza, nimundeke mubyinire, amatunda yarandyoheye. Nimundeke mubyinire, amatunda yarandyoheye. Uwo ni Rutabagate nabwo tutirigorigate nazagize nawe mwitura n'umugabo. Iyo ni intwari idasindwa ku rugamba, ni umurwaniriza w'abamwiringiye abamungiye ntituzakorwa n'isoni. Arabyinirwa n'ababyeyi, arabyinirwa n'abasore n'abakobwa, arabyinirwa n'abasaza n'abakecuru. Yesu umwana w'intama w'Imana, nzamugwa inyuma ye. Mwabyumvishije rero yuko umukozi w'Imana turi kumwe atwibukije ibihe byiza byo hambere. Indirimbo yamaze igihe kinini cyane abantu bayikunda kandi ifasha imitima ya benshi. Hanyuma iyo ndirimbo wageze igihe cyo kuyiririmba bigenze gute? Niki cyatumye abari we bahitamo kuyihangu iririmbe kandi atari nawe wayihimbye? Bimeze bite? Murakoze cyane. Tujya gusohora amashusho twayikoze muri studio, uwo mudamu ahari ni nawe wivuza ahangaha ku majwi. Noneho tugiye gukora amashusho, twakoze amashusho yaragiye, biba ngombwa rero ko ari nge ko bashaka umuntu uhatera, hanyuma nza kuhatera gutyo. Ni ukuvuga ngo we no muri studio niwe waharirimbye? Niwe waharirimbye. Noneho impano yawe iza gukora yo kumwigana. Bisobanura neza. Niwe waharirimbye muri studio ku majwi. Noneho rero ya mpano yanjye navuze yo kumva umuntu ngahita mbifata, nahise mbifata. Ubwo rero ku majwi, ku mashusho ni njye wabigaragayeho.
Ni muri ubwo buryo mbega ya mpano yanjye yahise ikora uwo munsi. noneho rero mwajya no muri sorti cyangwa mwamugiye kuririmba ukayiririmba? Nuko byagenze, noneho nkayisubiramo. Amanu rero niyo mpamvu banyise amatunda. Neza cyane. noneho we abantu bahita bamwibagirwa bagira ngo ni wowe wahembye. Nyine baramwibagiwe kubera ko ubundi ibintu bigaragara nibyo ku mashusho, naho ku majwi nk'uko uri kuvuga gutyo utagaragaye ntabwo bamenya ngo ninde, ariko ugaragaye nyine bahita bamenya ngo ni runaka. Niyo mpamvu rero kandi erega byagira ngo umugambi w'Imana usohore. Kuko yari yarambwiye ngo izankundisha abantu, izampa igikundiro, abantu bose bazambona bazanyikundira. Yego ntago nkundwa n'abantu bose, ntago ndi amafaranga. Igikundiro yagifite nanjye ndagukunda rwose. Ariko abantu benshi barankunda kandi ibyo nabyo mbishimira Imana. Impano y'Imana yampaye yo gukundwa ndayishimira Imana. Birasobanutse cyane rwose. Hanyuma indirimbo murayiririmbye ahantu hose ugiye bakayirimba ukabona ni byiza, ariko se mbere ko mujya muri studio n'ubundi musanzwe muyikora? Twari dusanzwe tuyiririmba, tukanayiririmba ahantu bisanzwe rwose, abantu barayikundaga cyane. Niwe wayiteraga. Iyo yayiteraga nawe yarabyinaga nka kwa kundi kwawe agataraga kwa kundi ujya utaraka abantu bose bagatangarira Imana iri muri twebwe muri korali yacu abantu bose bazi kubyina, ariko harimo abantu nyine bazwi ko babyina. Ubwo cyane hari n'igihe twajyaga muri sorti bakavuga bati mureke runaka na runaka aribo babyina, mwebwe muririmbe kugira ngo bitaza gupfa. Rero ngewe n'undi mudamu witwa Mama Magnifique twararirimbanaga tukabyina, niyo twakoze sorti adahari mba numva bimvunnye, birambangamira kuko bimeze nk'aho ari impanga yanjye. Nyine iyo turi kumwe turambarana mu mudiho. Ati turambarana mu mudiho. Nuvango rero noneho amaze kugenda noneho warateraga ukawucinya umudiho mbese? Cyane rwose, ngatera nkawucinya, ubundi tukabyinira Imana n'abantu bakishima. Imana ishimwe cyane. Hanyuma twihuse cyane, ukoreye Imana ariko iyo ndirimbo ikagikunda kuza mu mitima y'abantu cyane, no kuri Radio Rwanda bakajya bayikina, amaradiyo yandaje nabo bakajya bakunda kuyishyiramo. Ese nuwe musaruro yaba yaragize mu mitima y'abantu ukurikije feedback wakiraga kuri iriya ndirimbo? Indirimbo yakijije abantu benshi, abari bafite imitima ibabaye cyane. Ari abantu bamamagara bakambwira ati rwose iyi ndirimbo iyo tuyibonye, hari umuntu wigeze amamagara ambwira ati nari mfite ikibazo kingomereye gutya, mbonye iyi ndirimbo n'uburyo mubyina kwa kundi mwigira gutya, ati numva nsubiye muri mood. Kandi koko hari uburyo umuntu aririmba noneho bitewe no kumureba cyane, nabyo bivura stress buryo. Biravura kuko hari umuntu kwitegereza agahita yibagirwa ibindi bintu yari gutekereza, ahubwo akakureba wowe, bityo rero umutima we ugahita uzamuka ukajya mu by'Imana. Rero iyi ndirimbo yakoze umusaruro cyane, abantu benshi bagiye baduhamagara ko bakijijwe kubw'iyi ndirimbo. Iyi ndirimbo yakijije abantu benshi kandi n'uyu munsi nta hantu njya kuririmba ngo babure kuyinsaba, ndayiririmba pe, kuko ni umurimo w'Imana, ni indirimbo ivuga iby'Imana. Ntabwo tuzayiririmbira mu ijuru, ahubwo tuzayiririmbira mu isi kugira ngo ntabwo uzarindira ko uyirimba muri korali kandi abantu bakeneye kumva ubutumwa. Oya, ntabwo ari ibyo, ngende umwambasaderi mwiza muri Hermone. Hanyuma iyo uyirimbye gutyo ntabwo biba ikibazo nko muri korali ngo bavuge bati ko adukoresheje indirimbo nk'umuhanzi? Oya, kuri ubwo buryo navuze ko ndi umwambasaderi. Urabona ambasaderi mu gihugu iyo yagiye nyine agomba kwamamaza ibyo mu gihugu cy'iwabo. Rero ndumva kuyiririmba kuyiririmba njyenyine bandumiye ngo nze ndirimbe, ntago cyane ko abantu benshi bazi ko ari ya korali. Ntago rero ari yanjye ku giti cyanjye nkuko bavuga ku biti byabo, ahubwo nyine iyi ndirimbo ni ya korali Hermone kandi nanjye ndi umuhermoni, niyo mpamvu rero nyiririmba. Tuva kuri iki cyiciro ndagira ngo utubwire muri makeya message iri muri iriya ndirimbo ni iyihe?
message irimo mbega amatunda ye arandyoheye, numva ariko akajambo cyane abantu bakunda. Amatunda rero ntago ari izi mbuto turya, ntago ari ibi binyomoro, ahubwo amatunda bashaka kuvuga ijambo ry'Imana. Ni ijambo ry'Imana Bibiliya, kuko harimo amagambo meza, harimo amagambo umuntu yakaruhuka, harimo amagambo wasoma ugakizwa uri umunyabyaha, hakaba amagambo wasoma urwaye indwara zidakira ugakira. Niyo mpamvu rero bayise amatunda yarandyoheye. Ijambo ry'Imana. Nuko rero ukoze umurimo w'Imana muri Hermoni utuye hari Gisenyi, niki cyaje gutuma uza i Kigali? Cyatumye nzi Kigali se n'umugabo. Umugabo rwose yanyambukije n'amazi cyangwa n'ishyamba. Umugabo Imana yaramukoresheje kubera ko Imana yambwiye ko inshuro nyinshi ngo nive mu gihugu cy'iwacu nsiga inzu ya data njye mu gihugu izanyereka. Ubwo rero Imana yaramukoresheje kugira ngo inkure iri Gisenyi inzane i Kigali. Yego. Karumvikana. Ariko hari akantu kamwe nshaka kubaza. Kiriya gihe wari ufite igikundiro, abantu bagukunda, yaba akijijwe yaba adakijijwe, bavuga bati uriya mukobwa ntasanzwe, reba ukuntu aririmbira Imana. Noneho rero niyo umuntu akorera Imana afite n'ikindi gikundiro kidasanzwe kuri we, ku buryo umuntu amubona akamubona nk'umuntu udasanzwe. Sa nk'utubwira akantu niba nava ngo ikigeragezo, niba ari intambara uhuye nazo z'abasore. Z'abasore se, intambara z'abasore se wazibura uri umukobwa? Oya, njyewe hari ikintu Imana yankoreye navuga ngo gitandukanye n'iby'abandi bakobwa, kuko njyewe ubundi mu mibereho yanjye sinavuga ngo iki ntago nakunze guhura n'ibindi bigeragezo bindi bivuga ngo by'abasore, ngo by'abakobwa, ngo by'abagore, ngo by'abagabo. Oya, ahubwo njyewe ikigeragezo cyane nagize kikambabaza kikanshengura, ni umuhungu waje akamfatira irembo akagenda. Cyarambabaje. Yaraje afata irembo, maze gufata irembo nyine agenda agiye, ntabwo yagarutse kugeza ubwo nakoze ubukwe. N'uyu munsi niba ariho niba yarapfuye ntabwo mbizi, niba ari dayimoni yarivuye mu kuzimu kugira ngo izingerageze simbizi. Ariko Imana icyo gihe yarambwiye ngo yashakaga ko ngira ubuhamya. Bimaze kuba, kuko ndumva abahanuzi, ibintu by'abahanuzi nabyo biranshaka. Uzi ko umusore wasabye irembo, umuhanuzi wamanuriye ngo niwe ari nawe wagarutse akampanurira ngo Imana ngo iravuze ngo ubuhamya, ngo yagira ngo ikuremere ubuhamya, ngo uyu ntago ari uwawe. Ndagira ngo mbwire abantu bajye bitondera ubuhanuzi, bajye bitondera ubuhanuzi, kuko hari ikintu ngewe nkunda kubwira abakobwa. Iyo wafashe umwanzuro mu mutima, Imana nayo irabishyigikira. Si ngombwa ngo ujye kubaza Imana ngo mbese n'uyu ngo suyu, ibyo byahozeho kera, kandi ibintu bya kera ntibazatekereze ko bizagaruka. Nk'uko njye nkunda kubwira abakobwa, nk'uko utasubira ku ibere rya mama wawe, niko ibihe bya kera bidateze kugaruka, ahubwo hazaza ibindi bishya. Rero ntibakitwaze ngo bavuge ngo Imana ngo yavuze, ngo Imana ngo yavuze, ngo yambujije. Ndabyemera iravuga, hari igihe kubuza ifite impamvu ikubujije, ariko nanone ntagapfe kugendera mu kigare ngo Imana yambujije. Ntago ari byo, kuko hari igihe ugwa kwishiga. Ugwa kwishiga ngo bakubujije, ibyo isezerano ryawe kumbe riciyeho, ahubwo ukajya gufata ibitari byo, cyangwa se ukibuka uragumiwe kandi Imana yari yakuzaniye umuntu ukabura ubwenge. Ubwo se mu by'ukuri abasore baje kukurambagiza nyuma y'uwo muntu ntago bakugoreweho? Njyewe nta nubwo nigeze nkundana n'abahungu benshi,
nkuko navuze ngo hari ikintu Imana yankoreye gitandukanye n'icy'abandi. Ubundi njyewe nakundanye n'umuhungu wa mbere turatandukana dupfuye ko atari umwadeperi. Uwa kabiri dutandukanwa nuko yansabye akagenda akagenda nagaruke. Uyu wa gatatu rero niwe turi kumwe. ubwo se Ibyo ngibyo byabayeho nibyo nakubwiraga. Nibyo nakubwiye ko abakobwa hari igihe bazaga kuyishiga bibwiye ngo bumviye Imana. Uyu nguyu turi kumwe niwe wabanjirije uyu nguyu wafashe irembo. Turakundana igihe atarafata umwanzuro hahita haza wa wundi ndamucika, ariko kandi burya niwe Imana yari yarangeneye ko ari we tuzabana. Ubwo rero ibintu byo kubura ubwenge mwa bakobwa mwe mubireke. ikibazo cy'amatsiko ako kantu iyo mwagonganye mu rugo nakavuga ati n'ubundi shawari waranyanze. Reka ngubwire Imana yampaye umugabo w'imfura pe. N'ubu hari igihe njya ntekereza nkavuga aramutse apfuye mbere yanjye ntago nabundi n'undi muntu umeze nkawe. Ntago sinzi niba byashoboka. Icyo kintu kuva twabana narakigarura n'umunsi warimo. Narakizana ngo avuge ngo byagenze gutya na gutya ngo waranyanze gutya narabizana tuganira ibindi. Ubwo nyine tukikomereza ubuzima. Ntago ari agace kamwe babatisha na stress mbega. ni marayika w'Imana rwose. Nuko rero murabana niko kwita muzi Kigali. Ahubwo we yabaga i Kigali. Twamenyaniye kuri telefone. Icyo gihe twari twaje kuririmba mu Gakinjiro aza kumbona rero sinzi umuntu yanze nimero. Nyuma nibwo yaje kumpamagara turaganira duhuza urugwiro. Tugarutse mu yindi sorti nibwo namubonye. Ubwo nyine nuko kandi ubwo wasanga yaragukundiye kuri ndirimbo Amatunda. Narahandi se ndumva ariho rwose kuko amashusho yaramaze kujya hanze. Amashusho yaramaze kujya hanze. Yego. Atangira avuga ati uririmba neza. Nuko mbega. Kubitsinda tubwire ukuntu yatangiye avuga ati rwose uririmba neza mukozi w'Imana. Nese yari kuzana ibyo kumbwira ngo ndirimba neza. Buso yari kuba atazi gutereta. Yaraje nyine yambwira ko ashaka ko dukundana. Nuko turakundana. Igihe cyo kubana kigeze turabana. Umugabo ntago azi gutereta kabisa. Umuntu waje atavuga ati ndashaka ko dukundana ko numva nta kigenda cye. Twabanje kujya tuvugana kuri telefone ntago navuga ibintu byose. Urumva yatangiye nyine nk'umukozi avugisha umukozi w'Imana ati muri korali imeze bite, repetition avuyemo, mbese ubona yuko ashyigikiye umurimo w'Imana ukora. Nyine yatangiye mbese ubwo watangira uvuga wavuga ijambo rimwe nyine utangira uhamagara hanyuma ukajya akazi wanyu agataha akagaruka agataha bamurekeza muri repetition. Yego. Akaguherekeza muri soroti. Yabaga inaha ariko hari ahantu twakundaga kujya yarahazaga nyine. Rero yaje kubivuga nyuma. Ariko urumva nyine niyo mwajyaga mu mavugabutumwa ahantu yazaga nk'umutera nkunga. Urumva ko rwose arasobanutse ndamwemeye. Noneho mukoze ubukwe rero bubera i Kigali. Bwabereye i Kigali ku Kinamba. Tanzania nyine njya ku Kinamba. Ngeze ariko nareba korali zaho nkumva wapi. Turimuka tuza mu cya hafi nibwo nabonye korali Sayuni. Utaratubwira none hano waje kugera. Abaririmbye muri korali Hermone bakiriye gute umukwe wagutwaye akatakuzana i Kigali agatuma usiga umurimo? Umukobwa ni nyampinga. Umukobwa ni nyampinga Brazil. Babyakiriye neza cyane rwose. Yego nago habura nk'abangahe bababara ariko nese bari kubabara bakabigenza ute. Umukobwa nyine niyo giye niyo ruba. Mubo nkanjye muri korali yanjye rwose ujuka ntwarira umukobwa uririmba neza byambabaza nubwo yabashingiwe.
basi nyine agashaka nk'umuntu wa hafi aho ngaho aha ngaha nyine hano gutya. hari ibintu mwibeshya none se pe Igisenyi abahungu bari bahari ariko sinari gushaka umuhungu nakunze bikamarira ikisi ntacyo byamarira ngo nuko ari hafi aho. Ahantu hose bararirimba kandi n'ubu baramfite ntago njyewe nigeze nyivamo pe ntabwo nzayivamo. Herumoni yanjye korari nkunda sinzayivamo tuba turi kumwe iyo twakoze soruti iyo yabaye rwose njyayo pe. Ubu ngubu barabimenyereye ariko muri cya gihe ukora ubukwe ibyarabe byose uruhande rumwe barishimye ariko urundi barababara. Ibyo ntago byabura hagize abababara ariko kandi hagize n'abishima da kubera ko umukobwa wabo abonye nyine. Rero tujya mu cya hafi uza kugera muri korari ubwo ntago byabanje kugutonda kugira ngo uhitemo korari ujyamo. Byaramvunnye cyane kuko hari korari nyinshi zazaga zinshaka jewe nareba nkabona izo korari ntago nazibamo pe. Hari korari nyinshi zagiye ziza mu rugo bakansura ngo barashaka ko turirimbana ariko umva ntago bindimo kubwo umuhamagaro wanjye. Rero Imana yampamagariye mu cya hafi. Aho ngaho mu cya hafi iyo korari niyo yifuje ko muririmbana, niyo iri muri izo korari zakurambaye? Yifuje ahubwo ni njyewe wabishatse kujyamo, nta muntu wabimbatiye kujya muri Sayuni. Nawe rwose wabimbatiye nawe, ahubwo njyewe narahageze nagiye guterana noneho mbona uburyo baririmba uko icyo gihe muri 2011 korari z'i Kigali rwose ntabwo zari ziramenya kuririmba nta nubwo zari zizi iyo byerekera. Icyo gihe rero njyewe naje muri korari nje guterana aho ngaho ku mudugudu nibwo nabonye korari Sayuni mbona baririmba birekuye nk'uko Herumoni bigenza. Yego ntabwo bari bagesheje habo ariko ibyo ari byo byose nabonye bafitemo akantu ko kwirekura atari kumwe abantu barimba bahagaze ko ngiye kurimba mpagaze rwose Mana simbikunda. Buriyo naririmbye mpagaze ntago mba nafashijwe iyo naraca umugara ngo igitambaro kivemo. Yego ko Mana mba numva rwose Imana yanjye itanezerewe ubwo bura niwo muhamagara ntago mba nayikoze ku mutima. Muhamagara ndumva ari atari. Hanyuma se nuvuga ngo 2011 nibwo watangiye kuririmba muri korari Sayuni? 2011 kuko nakoze ubukwe 2011 hashize amezi nk'atatu ndumva aribwo nagiyemo mu kwa 4 cyangwa mu kwa 5 gutyo k'uwo mwaka. Ubwo rero maze iki gihe kingana gutya muri korari Sayuni ntago habuze abandi bantu baza kumbwira ngo njye muri korari ngo njye muzabo ariko njyewe n'umuhamagaro wanjye numva ko korari Sayuni niyo korari yanjye. Ukomeje kuri icyo kintu cy'abantu baza kureba ikatubyite kurambagiza abaza kukurambaza bavuga ati uze muri korari ubona mu by'ukuri intego wabo bafite ari iyihe? Intego bari bafite se kine bashakaga abaririmbyi numva barashakaga abaririmbyi yenda babizimo gake kuko ntago narimbi nta nubwo mbizi nanjye bashakaga abaririmbyi bazi kuririmbamo gake yenda kugira ngo barebe ukuntu babazamura hari yenda nuko natekereje. Hanyuma se ubwo bazaga kureba mu buri kugira ngo uzamure korari yabo kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze ukorwe neza mbese ntago ndi kubyumva neza. Yenda bagira ngo korari yabo izamuke kuko muri icyo gihe Herumoni nibwo yari igeze hejuru mu birere. Ubwo rero batekerezaga ko yenda nshoboye kujya muri korari yabo hari impinduka zabo. Byura se bakajya baguha nk'akantu agatike ku kwezi bakajya baguhemba. Byumva se ubwo bari kuza kundeba mu rugo nta kintu bambwiye bampa ntago bishoboka. Ati nuza tuzakora bino na bino kugira ngo dufashe muri korari. Nubizi se wowe ko abandi bagenda kugira ngo babahe barahari rwose abo bantu baza bakababwira bati ngwino muri korari yacu turaguha akazi
ngwino muri korari yacu tuzamure, tuzaguha ibi n'ibi, ibyenda ibihembo se barahari ndabazi. hanyuma iki kintu iyo ubonye gikorwa nka gutya, urabizi wenda natwe turabizi ko biriho, ubona umwuka wacyo uhatse iki, umwuka w'iki kintu cyo gufata umuririmbyi ukamukura muri korari imwe kandi bigaragara ko ari we usa nkaho afite ingufu, ukamujyana muri korari yawe, ubona uyu mwuka ni ishyaka ry'umurimo w'Imana, ubona ari iki? Babarira icyo nta kintu nabivugaho, kuko umuntu wese burya aba afite we muhamagaro. Hari umuntu ujya kuzana umuririmbyi kugira ngo korari yabo nyine izamuke, yenda iri hasi kugira ngo yenda izamuke yisumbureho gato, cyangwa se nayo imenyekane. Icyo burya nta kindi babikorera, baba bagira ngo umurimo wabo nyine nawe umenyekane. Ntabwo rero ntabwo njye sinzi. Hanyuma se iyo afashe uwo muririmbyi akamukura muri korari imwe, iyo korari amukuyemo irakomeza ikazamuka cyangwa isubira hasi? Ntabwo yasubira hasi, umurimo wose ko ari uw'Imana yatangije umurimo ni nayo iwuso. Kandi hari ikintu nagiye mbona, burya iyo umwe agiye hahita hasigara undi umusimbura, kuko ahubwo hari igihe mbona wa wundi yakomeje kuhaguma hari ababa bangamiye nanone iyo amaze kugenda hahita havumbuka undi. Ubwo rero kugenda kwabo ngabo ntabwo nabanenga, bajye bagenda kugira ngo abandi nabo bazamuke. Hanyuma ukomeje kuri iki kindi kintu uravuga uti hari igihe bazana abaririmbyi bakabashyira mu yindi korari kugira ngo izamuke imenyekane. Uko kumenyekana iba ari ishyaka ry'umurimo, aba ari ishyaka ry'iki? Yewe ndumva ari ishyaka ry'umurimo cyangwa se ari andi marangamutima yabo bafite, ariko ngewe mbona ari ishyaka ry'umurimo. None se kuki baba bashaka kugira ngo bamenyekane aho kugira ngo ahubwo bamenyekanishe Kristo uri muri bo? None se ugira ngo hari korari yifuza kuguma hasi? Reka da. Ese buriya korari izamutse kugira ngo imenyekane cyangwa ishaka kugira ngo ivuga ko byabo bigere? Yewe barabikorera kumenyekana. Rero ngo numva ngo umuhamagaro rero baba bamaze kuwukatira. Oya, n'umuhamagaro baba bawurimo. N'umuhamagaro baba bawurimo, ariko nanone no kumenyekana nabyo si bibi, nabyo ni byiza. None se ubwo wowe wagwitishamo kumenyekana no kugira ngo umenyekanishe Kristo, aba ari uko aho kugira ngo umenyekanishe Kristo aba ari ukumenyekanisha wahitamo? Wamenyekanisha Kristo akaba ari ukumenyekanisha. Ariko rero wibuke ko Mefibosheti si yaguma Irodebari mwami bari kumumenya, none yazamutse nyine ajya ibwami, aboneraho n'umwami aramuhamagaza, aboneraho nyine nawe aramenyekana. Ariko kugira ngo agere bwami nta kintu yifashishije, ni we ubwe wagiye kugira ngo agere bwami. Niyo mpamvu nakubwiye ko ibyo ngibyo nta bintu byinshi nabivugaho, kuko umuntu wese aba afite umuhamagaro we. Hari ushaka kumenyekana yimenyekanishije ubwe, hari n'ushaka ngo Kristo ari we umumenyekanisha. Ariko icyo numva gifite ingenzi ni ukumenyekanisha Kristo, Kristo nawe akakumenyekanisha. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo, ntekereza ko ari mu byakozwe n'intumwa, Petero yabwiye umuntu wari umusabye ngo amusengere ahabwe impano y'ubuhanuzi nk'izo yari afite, aravuga ngo aramusura aramubwira ngo pfana ifeza zawe, ati impano y'Imana ntabwo igurishwa. Ariko kandi hakaba n'irindi jambo rivuga ngo dukwiye kubeshwaho n'impano. Ni ubuhe buryo impano y'Imana ikwiriye kudutunga, ariko kandi bikaba biri mu kuri kw'ijambo ry'Imana, tutayigurishije kandi tutari mbese ikatubeshaho tugakora umurimo wayo ntitwicwe n'inzara, ariko kandi tugendera mu kuri kw'ijambo ry'Imana, kuko impano y'Imana itagurishwa. Nigeze kuganira gutyo, noneho ndasubiza ndavuga ni abantu bayabaha baka amafaranga nibayake, kuko nyine babona ari bwo buzima bwabo. Ariko nanone n'abandi bumva batayaka nabo nibayareke, kuko nabo bumva ari bwo buzima bwabo. Noneho umuntu yandika comment aravuga ngo ese ko bavuga iby'amafaranga, ngo abantu bagiye kuririmba babaye amafaranga,
ngo abantu bagiye kubwiriza babaha amafaranga abapasiteri ko bahembwa ngo ni ukubera iki ndavuga ni rero kera sinzi niba ibyo ngibyo turabigendanaho kera ubundi abantu babaga ku rusengero batungwaga n'abakirisitu bazanaga iby'amaturo bakazana ibyo bejeje nyine abapasiteri ni ku rusengero bakuraga ibyo kurya ariko ubu ibihe byarahindutse none nibaramuka batabahembye wa mugani bazatungwa n'iki ikindi numva ngo ni abakozi b'Imana ariko nanone ngavuga se ahari ntabwo ari abakozi b'idini kuko ari abakozi b'Imana sinzi hari umuntu niba ari Patrick we wigishije ejo bundi ngo gukorera Imana ngo ni iki ngo ni iki gukorera Imana jewe naramubwiye ni gukorera Imana rero umuntu wese ukora ibyo Imana ishaka akagendera mu nzira zo gukiranuka ikindi agakunda Kristo uwo nguwo niwe mukozi w'Imana ntago gukorera Imana ari ukugenda ngo waririmbye wagiye ku ruhimbi ngo uri umupasiteri ntago ariko gukorera Imana ahubwo gukorera Imana ndumva ari ugukunda Yesu ibyo gushakaho akaba ari byo ukora ubukoreye Imana mu by'ukuri mbega ni imbuto nziza ingeso nziza nuvuga ngo muri make urambwiye uti umuntu wumva yakwishyuza amafaranga ajya yishyuza wumva yakorera Imana akorera Imana nawe yikorere nose tugire dute none si bwo uba wakoreye Imana muri abo bombi nite bonge ntabwo napfa kubisobanura kuko numva bose baba bakoreye Imana kuko nyine niba umuntu afite impano wa mugana ari igomba kumutunga none se byange ariko nanone reka wenda tubihine muri aya magambo ijambo ry'Imana tubwira yuko ubundi abantu bose n'abakozi b'Imana haba umuntu ukijijwe haba umupagani kuko abantu bose Imana ishobora kubakoresha kuko nk'ubu ushobora kugera hariya hepfo wakerewe amateraniro ugahura n'umuntu akaguha lift kandi adakijijwe nawe bakoreye Imana kuko abatumye ubasha kugera ku murimo kare ubwo rero nabara wenda bishyuza nabo bakorera Imana ariko ibihembo byabo banze bishobora kuba ibihembo byabo se iyo bishyuje buriya nta Imana byandika reka nkubwire hari inzozi nigeze kurotera umuntu ariko kuzivuga ntacyo bitwaye nigeze kurotera umuntu yapfuye noneho apfuye turajyana ngewe ntabwo nari napfuye tugera ahantu ku muryango tuhasanga umugabo wicaye ufite igitabo noneho icyo gitabo yari afite cyari cyanditsemo za nshuro wa muntu yagiye yishyuza aho yajyaga kwigisha hose yishyuza aho agiye kuririmba yishyuza aho agiye kwigisha yishyuza noneho byose byanditse umunsi uyu n'uyu byagenze gutya umunsi uyu n'uyu byagenze gutya umunsi uyu n'uyu byagenze gutya ati none rero hano nta nzira yawe ihari kuko mu bigaragara ntacyo wakoze cyiza cyatuma winjira hano ati ahubwo nyura aha bamwereka indi nzira ayinyuramo ariko aho yageze ntago mazi gusa jyewe narakangutse ndibaza nyine nawe urabyumva inzira bamweretse kuko ntabwo yaremerewe kwinjira muri uwo muryango yerwo rero narabimubwiye arambwira ati njyewe n'Imana irabizi nkunda amafaranga kandi koko nta muntu wanga amafaranga atahubwo Imana nishaka ko izamubugingo izareba ukundi kuntu ibigenza ariko imba amafaranga icyo nicyo nashakaga umuntu uzi ubwenge akuyemo ibyo uzi ubwenge akuyemo ibyo twagiye rero bari muri korari abantu baje gushaka urabahakaniye iyo message nayo yatambutse hari Imana ashaka kubwira abantu ariko noneho waje gutekereza ku muhanzi gute uko naje gutekereza kuba umuhanzi rero Imana yahoze ibimbwira kera nyine kuri ayo masengesho y'ibihe by'iminsi 10 nakubwiye njye Imana yarambwiye ngo nzagukorera indirimbo zawe ariko bitewe n'ukuntu numvaga ngo nze korari avuga ni wapi kabisa ntabwo mbishaka umva narabirwanyije bishoboka
narabirwanyije bishoboka, njya muri Hermoni, hari n'abarimbyi twajyaga tubiganiraho, ati indirimbo zawe ukagenda ukazikora wenyine uzihereye korari wabiki, tukabivuga. Ariko najya gusenga, ngiye gusenga Imana ikambwira ngo izakora indirimbo zawe, izagukorera izawe, izaguha umugisha, mbese ibintu byinshi. Noneho rero ukuntu nagiye gukora iyi indirimbo ya mbere nakoze, ndavuga ni indirimbo nzajyana muri studio. Byageze igihe ubundi ngewe nkunda guhura n'ikigaragazo cy'amagambo nta yindi ntambara ndwana uretse amagambo, uretse ko narangije kubyakira, narabimenyereye. N'umuntu wese umvuze ndavuga ni hano hanjye handitseho muvuge, kandi ntacyo bintwaye rwose, ndakomeza umurimo wanjye nkawukora. Hari n'abantu babigeze bavuga ngo ndirimba muri korari kuko bamemba. Ntabwo bamemba, ngewe nkorera Imana, ahubwo Imana akaba ari igira gutya ikanyihembera, kandi mu bintu bikomeye. Ubundi ngewe ubonye imibereho yanjye, nahimbye indirimbo ivuga ngo ibya Yesu biratangaje. Wasobanukirwa ute ukuntu umuntu arya mu gitondo, saa sita na nimugoroba nta kazi afite? Yego no gukora si bibi, ni byiza pe, ariko nanone twese ntabwo Imana yaduhaye gukora. Icyo rero hari abantu bakibeshyaho bakavuga ngo abantu ntabwo bazi gukora. Nta muntu n'umwe utazi gukora. N'icyo gukora ntabwo kibuze, ibyo gukora birahari byinshi kandi, ariko umuntu wese aba afite icyo Imana yamuteguriye. Niba mu by'ukuri ngewe mbayeho gutya ndi umuririmbyi kandi bikandungana n'abana banjye, tukabaho neza, tukarya, hari ikindi dushaka? Ndanyuzwe, nge ibyanjye ni ugukorera Imana. Ubundi nyine kandi ni ukuri iyo wabikoze neza, ikintu nabonye wakoreye Imana neza nta buryarya burimo, irakwitura, iraguhemba pe, kandi bikagushimisha. Rero impamvu nakoze iyi ndirimbo, icyo ikigeragezo nahuye nacyo, bamvuga ikintu baramimbira. Ngewe bakunda kumimbira ibintu runaka, barabihimba, numva noneho bingezeho numva ni inkuru nshya mu matwi yanjye. Ndavuga mayinga date, ntabwo nabivuga yangane. Ndavuga ko umuntu uri mu isi aba afashe igihe mu ntambara. Noneho nibwo nahise mimbiri iriya ndirimbo rero yitwa Nzayireba. Iyo umuntu ari mu isi aba afashe igihe mu ntambara, ariko ndavuga nubwo igiti cyatemwa. Ubu ngubu burimo uracamurezo, karirimbe neza kumvikane kugira ngo tunakumve. Karirimbe neza. Iyo umuntu ari mu isi aba afashe igihe mu ntambara, kandi iminsi ye yose ni nk'iyo ukorera ibihembo. Niyo mpamvu iyi nzira anyuramo nimara kugeragezwa zavamo ameze nk'izahabu nziza. Niyo mpamvu iyi nzira anyuramo nimara kugeragezwa zavamo ameze nk'izahabu nziza. Gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzakurekura, kugeza ubwo nzapfa nkiyiringira. Sinzikuraho kuba inyangamugayo, kuko nzi neza ko iyo igiti gitemwe cyongera kigashibuka, kikagira amababi meza. Njye ubwanjye nzi ko umucunguzi wanjye ariho, amaherezo azahagarara ku isi. Njye ubwanjye nzi ko umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azahagarara ku isi. Uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana n'amaso yanjye sayundi. Uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana n'amaso yanjye sayundi. Ntabwo nzongera kwibuka iyi si ukundi. Iyi ndirimbo wari waragambiriye se kuyisohora cyangwa
icyo kigerezo huye nacyo cyavuze cyatumye uvuga uti kamite nyisohora indirimbo? icyo cyatumye nyisohora kuko numvise kinkomerekeje cyane, ariko nanone ndavuga ngo iyo umuntu ari mu isi nyine wafashe igihe mu ntambara nta kundi byagenda, ngomba kubikomeramo nkihangana ngakomeza umurimo w'Imana sincika intege. urangije tuhumuriza n'abandi? Ndangije mpita mpumuriza n'abandi. Wow, Imana iguhe umugisha cyane. Hanyuma rero ukoze indirimbo ya mbere, ukora ebyiri, ukora eshatu, ugeze kuri zingahe ubu ngubu? Ubu ngeze ku ndirimbo iyi 9, iya 10 iri muri studio, ni 10, iya 11 iri muri studio, ariko nakoze n'indirimbo 6, ndi gukora indirimbo 6 z'amashusho. Yego. Iyo ndirimbo ya mbere se wayikoze ryari? Indirimbo ya mbere nayikoze ubu turi 2020. Nayikoze 2019. 2019 duvari mu kwezi kwa munani. Kwa munani gutyo. Urumva se haba ari vuba. Mfite courage. Nakoze iyo ndirimbo ni 2018 cyane 2019. Byari byose ni 2018. 2019 ubwo haba hashize by'uro amezi nka5. Yego, ni 2018 mu kwezi kwa munani, hanyuma mu kwezi kwa 10 bahita bayima, kwa 11 ngo rindi, kwa 10 kwa mbere ngo rindi, ukwezi kwa mbega byagiye kugera muri 2019 nkoze indirimbo 6 uko harimo n'ebyiri zo mu gitabo nakoze. Rero Imana imera umugisha aho ngaho. Imana yamereye umugisha kuri izo ndirimbo. Mu by'ukuri niyo mpamvu nakubwiye ngo iyo umuntu akoreye Imana ntago bigenderaho gusa, ntago uvira mwaho. Imana igira kandi iguha, kuko izo ndirimbo ngewe uburyo nazikoze ntago navuga ngo n'ubushobozi bwanjye, nta bushobozi bwishi natanze. Ngewe najyaga kuri studio bakankorera indirimbo, nkabona umuntu mbwira agenda muri studio bagukorera indirimbo, bikagenda gutyo nyine hamwe n'umurimo w'Imana. Kuko hari n'uwo bita David, ni cameraman nawe, yego producer nawe wankoreye indirimbo. Iyo ngiyo nyine natangiriyeho, niwe wayikoze kandi ni nziza. Imana imumugisha. Hanyuma se izo ndirimbo zose amaudio yakoreye ahantu hamwe? Audio zose nazikoreye ahantu hamwe, uretse indirimbo imwe nakoreye mu yindi studio. Watubwira niba atari ibanga? Ni kwa Prosper Munyakuri, ni inshuti yanjye. Prosper, Imana imumugisha. Yego, indirimbo zigeze ku 10 urazikoze, ni yihe feedback cyangwa se abantu bazakiriye gute noneho nka mukazere w'umuhanzi kazi? Ubundi njyewe abantu benshi bakundaga kubimbwira, ese wakoze indirimbo zawe ko ufite impano nziza, umuntu naziyandikira, ariko nyine isaha Imana itaragera ntacyo wakora nubwo washyiramo imbaraga zingana iki, isaha Imana itaragera ntacyo wakora. Rero bajyaga babimbwira, ngumva nyine ni ibintu bisanzwe, ngumva nakwigumira kurimba muri korali, ariko igihe kigeze nyine kubera ko ari ijambo Imana yavuze ridahera, igihe kigeze nanjye niyumvamo ko ngomba kuzikora. Kandi narabirwanyaga bishoboka, ariko numbaze ngo byaje gute kugira ngo mbyakire, nanjye mpita numva nakora indirimbo zanjye kugira ngo ubwami bw'Imana bukomeze bwamamare. Nta kindi mbikorera. Nta kindi mbikorera pe, ni ukwamamaza ubwami bw'Imana kugira ngo abantu nyine bakomeze bagire ihumure mu mutima. Abantu bari nezerewe cyane kubwa message Imana kunyuza mu muhanzi kazi. Barazikunda. Hari n'abantu banyandikira ngo nzibahe kuri WhatsApp. Nkazibaha nyine kubera ko ni umurimo w'Imana, kandi pe indirimbo zanjye barazikunda cyane, ndabihamya cyane, uretse muri launch yanjye uzareba. Nibwo batangira no kujya bagutumira nk'umuhanzi kazi? Naratangira no gukora indirimbo zanjye, ngewe barantumiraga mu byumba bashaka indirimbo za Hermone, kuko barantumiraga nkagenda nkaririmba. Ngewe naririmbaga mbega izasabwe,
izasabwe kubera ko nari namaze kwiyakira ko ndi umwambasaderi wa Hermone. Jewe nkagenda nkaziririmba abantu nyine bakanezerwa n'Imana. Ubwo ngubwo rero bitangira kuva aho ngaho barambwira ati sundi wowe wakora izawe, ariko nkurikije n'amagambo Imana yajyaga imbwira avuga n'ubundi reka mbikore. ubwo ngubwo rero nuvuga ngo ntabwo byakugoye maze no gusohora indirimbo watangiye kujya uririmba noneho rero igihe kiragera uravuga uti ngiye gukora n'amashusho. Amashusho yo byaje kuza gute wabitekereje uti ko nzi ko hari abahanzi benshi batajya bakora amashusho maze imyaka n'imyaka? Njyewe mbese navuga ko ibyanjye birimo Imana rwose birimo, ndabizi neza, ibyicayemo gutya n'amaguru yayo yose mbega irimo, kuko iriya ndirimbo nakoze ya mbere n'uwo David wayinkoreye, Imana imuha umugisha, nta kintu yanciye, yewe habe n'igiceri cy'ijana. Yarayikoze, tujya ahantu turayikora, turangije arayimpa, nyishyira ku masitati, nyishyizeho abantu barayikunda. Bayikunze rero kugira ngo n'izindi ndirimbo byaje gute, ni umuntu wayibonye ahita amereza inkunga, tugenda urebe umuntu ugukorera indirimbo. Kubera ko Sayuni twari turi gukora amashusho na Bosco nawe producer cameraman. Noneho Bosco nawe kubera ko ibintu byanjye Imana birimo ahita unyemera kunkorera indirimbo ebyiri, urumva si indirimbo 3. Izindi rero 3 nakoze nayo mafaranga uwo muntu yamaye, anayama mpita nyoherereza Bosco, nazo arazikora. Dusigaje gushutinga indirimbo imwe nibyo bisigaye, ariko ndumva zararangiye. Ubwo rero urumva ko nta Imana itangoreye mu by'ukuri. Ngo ibintu umuhamagara wa Imana iriyaranja igakoresha abantu bayo cyane, iriyaranje mu buryo bwose, nkabona biba bitunganyije. Wow. Hanyuma tugana ku musozo, hari akantu bigeze kuvuga aravuga ati muri launch yanjye muzaba mureba ukuntu bizagenda. Nagize amatsiko ndibaza ufite launch ryari? Mfite launch ku itariki 14 na 15, ariko ni mu rwego rw'ivugabutumwa. Ngiye kwinjira n'ubuntu ku itariki mu kwa kangahe? Zuku kwa 3 mu cyumweru gikurikira. Agira ngo abantu bazi icyumweru turimo ndi kuvuga aha kuri 14 na 15 mu kwezi kwa 3 muri 2020 nibwo icyo giterane gihari, ariko ni mu rwego rw'ivugabutumwa. Njyewe nakoze ivugabutumwa kugira ngo abantu nyine bahembuke. Hanyuma ariko hakazaba harimo n'icyo gikorwa ku cyumweru cyo kumurika album, ko ntago nazikora ngo ngomeze nzibike, ahubwo ngomba kuzitanga n'abantu bakanshyigikira kugira mbone uko nkora n'izindi, kuko ibi bintu bisaba amafaranga. Mu by'ukuri ntago wajya muri studio ngo ukore indirimbo nta mafaranga, bisaba amafaranga rero. Kugira rero nkore iyi launch ni uko ngira ngo ahari Imana ikoreshe abantu, kandi umenye ko Imana itazagusanga hariya ngo imanura amafaranga. Imana ikorera mu bantu, rero Imana izabakoresha, ndabizi, ndabyizeye, kuko biri mu byo yavuze. Mbega ndumva ntago niyoboye ntago niyoboye rwose, ndumva ntago niyoboye. Kwinjira bazabarangaye tuzaze tuyitwaje. Kwinjira ni ubuntu pe bugeretse ku bundi, ariko bamenye ko hazaba harimo flash, harimo n'amasede. Ubwo rero umuntu wese uzaza aziyeranje ukuntu kose afite, uko afite kose, uko ameze, atahane isede ajye kumva indirimbo z'ubutumwa bwiza buri mu ijambo ry'Imana. Ndumva bose sede zabigura ngahe cya flash? Uko umuntu yifite navuze. Wazana 500, 1000. Nta biciro bihari.
ahantu mise makumbura uwo munsi mise nkukumbura kabisa. Bihari umuntu wese uzaza azi yiranje mbega uko ameze ayitahane. Ntabwo navuga ngo nzazibahera ubuntu kuko nazikoresheje amafaranga. Ariko ubwo umuntu aba afite nka miliyoni nayo yayiza nta kibazo. Ubu si bwo koko nakubwira ngo ikintu ufite ebyiri. Umuntu utagushyikira rwose aba afite abadayimoni. Noneho wenda ndagira ngo nkubaze kuri iriya launch cyangwa se iriya concert yawe izaba ari ivugabutumwa ariko se izabera hehe? Abantu bahejwe ni bande? Abemerewe kuza ni bande? Murakoze, abantu bose bahawe ikaze, bose n'abasilamu n'abakristo, mbega umuntu wese ntuzaba uri mu kabari akabyumva azahita aza kuko ndumva harimo ijambo ry'Imana rikiza, kuko harimo indirimbo nise ngo muhore mukenyeye mu mitima, mube maso, kandi ni mube maso. Mube maso kuko tutazi igihe Yesu azazira. Ibimenyetso murabona byaraje, iyo ndirimbo nayirimo. Rero n'umuntu wese uzaba uri mu kabari azaze atangire abe maso uwo munsi kugira ngo umwami Yesu atazamutungura. Ikindi warumbajije? Ikindi nari nkubajije izabera hehe iyo concert? Utubwire n'amasaha niba bishoboka, mbese abantu basobanukirwe. Mkoze cyane. Izabera kuri paruwasi ya Cyahafi ahantu iri uvuye Nyabugogo utega izigiye Kimisagara Nyamirambo, noneho ukaza wagera kuri Mezo ukavamo ahantu bita kuri kioske, uvamo ugahita umanuka kuri Mezo, hari ahantu hari ikiraro ukacyambuka mu gahanda k'amabuye, naho ngaho ni hafi y'Imana. Hafi y'Imana. Hanyuma mukazahire ndagira ngo tubwire muri iyo concert abavuga ubutumwa bazaba barimo, niba atari ibanga, hari igihe ndashobora kuba bakiri ibanga, utubwire niba hari abakozi b'Imana b'abahanzi baba baratumiye bagenzi bawe kugira ngo baze kugushyigikira muri uwo murimo, mbese abantu tuzaze twiteguye ko tuje guhimbaza Imana no kugushyigikira. Murakoze cyane. Afishe irahari ariko no kubavuga ntacyo bintwaye kuko barahari. Kuwa gatandatu hazigisha, hari abantu batari ku mafishe kubera ko babaye benshi, rero gukora afishe iriho abantu benshi biranga, ariko banditseho amazina yabo. Hari Manuel mwarimu, ubu ngubu ari Kabeza, niho bamujyanye, ariko niwe uzayobora iryo teraniro ryo kuwa gatandatu, rizatangira 11:00. Haba rero hazaririmba korali Jehova Nisi yo kuri uwo mudugudu ya Cyahafi, harimo n'umuhanzi uzaririmba witwa Nsengigena François, ni umuvandimwe wanjye turavukana. Hakaba harimo na Stella nawe azaririmba kuri uwo munsi. Hanyuma ku cyumweru habwirize Boniface. Hanyuma ku cyumweru azaba igiterane gishyushye kiryoshye kirimo abantu mbese bafite amavuta bakunzwe muri iki gihe, niko numva bakunda kuvuga ngo hari abantu bakunzwe muri iki gihe. Rero hazaba harimo Ndereya Andre Wandi wize amashuri y'Imana, kizabonwa na Kanyarira. uwo nguwo rwose kizabonwa na Kanyarira, niho yize kandi koko Imana imubeshejeho neza cyane. Umuntu w'Imana, iyo uri umuntu w'Imana none ufite n'agafaranga urumva biba bigenda. Hanyuma hazabwiriza Vesa mwarimu wo mu Gatsata. Noneho hazaba hari na Barakagira na Andre, mbega nibo navuga ko aribo bagize igiterane. Ubwo nuko bimeze. Noneho abaririmbyi bazaharirimba ni korali Sayuni yanjye ndirimbamo, hakazaririmba korali y'Abaragwa, ni korali Imana ihagurukije muri iyi minsi, nabo nyine nabo irabazamuye muri iyi minsi ya Kimisagara ya 2. Abahanzi barimo ni biva muri uyu mwuga hamwe nanjye, twebwe tuzaririmba. Iki giterane ko numva kizaba ari hatari,
abantu amakoti bazayasiga baza n'amashati. playback ya nzaririmba live. Ubundi playback twayisize muri 2019. Njyewe live ndayikunda cyane cyane rwose, agahinda kagashira itarangira nari nabyinira Imana ngo bigikore ku mutima. Nuvuga ngo abantu b'abagabo n'abasore wabagira inama yo kuzaza bambaye amakoti cyangwa se twambaye amashati atazatuje na guhimbaza Imana. Kubera ko umuntu uri imbere y'Imana azayambaye neza, bazaze bambaye neza mbega bifunze. Tuzaza twifunze kabisa. Hanyuma rero iyo umuntu ari gutegura igiterane aba arimo ibintu byinshi bimuvuna, harimo imyitozo, kwishyura abacuranzi, harimo imyiteguro myinshi, harimo kugaburira abashyitsi, harimo ibintu byinshi bitwara amafaranga. Nubwo mbizi neza ko Yesu ari we muterankunga wawe mukuru, abantu badukurikiye bo babyumva cyane kuko harimo abantu babizi uburyo bivuna, harimo abantu bagira umutwaro w'umurimo w'Imana. Ndagira ngo ubahe nimero yawe ku buryo baramutse bifuje gutera inkunga, kandi ubahe nimero ya mobile money, ku buryo baramutse bifuza gutera inkunga bayigutera hakiri kare. Wenda bazayigutera no muri gihe cya konseri, ariko bagutera inkunga kugira ngo ibintu byawe nabitegure neza. Reka kuko n'amaseduza ubu ngubu uzayakoresha, uzagura flash. Urumva rero ni ibintu bisaba amafaranga. Ndashimira Imana kuko ariyo yabanje kuntera inkunga, kandi nanubu iracyayintera bifatika ko ngenda mbibona. Rero telefone yanjye ni 078 55 63 741. Hanyuma kubera ko nari nataye irangamuntu ibaruyeho umugabo wanjye Pascal, impoza yabo Pascal niyo ibaruyeho, batazagira ubwoba ngo ni umuntu ugiye kubiba. Ariko nukuri banshyigikire kandi bafashe n'uyu murimo kugira ngo waguke. Ngewe mbaye ngusabiye inkunga kugira ngo ubitegure neza. Hanyuma hari n'abantu rero batuye mu bihugu byo hanze kandi bashobora kugushyigikira, kandi ndimo ndababona rwose. Wowe ugiye kumutera inkunga, ndagira ngo umubwire amazina yawe uko ari abiri, kuko ashobora kohereza nk'udufaranga wenda kuri Western Union cyangwa n'ahandi ukaba wayifashisha. Ni Mukazayire Emerita, ahantu hose yayohereza nayabona. Hanyuma ashaka nko kukubwira ko yayohereje agakoresha ihe nimero ya WhatsApp wenda. Koresha iyo nimero nabahaye ya WhatsApp, ni nayo ikora kuri WhatsApp. Ni iyo ngiyo 07 8 55 63 741. Na Theopista ndamusuhuje. Yego, ngira ngo rero gushyigikira umubyeyi nk'uyu nguyu ubona rwose nta shitani ifitiye, ngira ngo ni umugisha mwinshi. Abakunzi bazabona icyo mumaze kumenyera yuko gukorera Imana mu buryo mu butunzi Imana yaguhaye ni ibintu byiza cyane, kandi bituma akaboko kakira karushaho kubona byinshi. Imana ibamugisha rero yuko mugiye kumushyigikira. Ndabona harabura icyumweru kimwe n'iminsi mikeya, uramutse ubikoze Imana yaguha umugisha, hanyuma konseri yazagenda neza mukazagabana umugisha. Ndumva ari byo. Hanyuma noneho gira ikintu ubwira abantu noneho bazaza kuri uriya munsi. Icyambere cyo twababwiye yuko ibintu bizaba bimeze neza, ngo muzaba muri bugufi bw'Imana. Ariko gira ikintu babwira noneho, babwira ikintu bazaza biteguye, mbese ugende n'indi jambo babwira ko turimo turasoza, kandi nzi neza yuko hari benshi bazaza bitewe nuko bakurikiranye iki kiganiro. Murakoze cyane abantu bankurikiye. Hari ijambo nasomye muri Bibiliya, ubwo nibuka aho ryanditse, no muririmbyi waririmbye ngo abajyana na Yesu gutabara abandi bazagabana umugisha. No muririmbyi wayiririmbye wo, ndumva ari umugushimisha. Hanyuma rero ndabasaba, ndabinginga abantu bose mbega bazaze banshyigikire, kuko
uyu ni umurimo w'Imana kandi uzaduhesha ingororano, nubwo bazaba baje kunshyigikira ariko nabo bazahabwa umugisha ku bwanjye. Rero kandi nizeye ko bazanezerwa, bazahakura imbaraga zindi zitagaragara zo mu mwuka, cyane ko numva hari abaririmbyi, hari n'ababwiriza b'ijambo ry'Imana. Ubwo rero ndumva byose bizagenda neza kandi Imana izabaha umugisha. Wow, ndumva rero barabyumvishije, ariko ntabwo twasoza utabwiye abantu se indirimbo zawe kugeza ubu ngubu umuntu yabasha kwita zibona cyangwa zizaboneka kuri wa munsi nyuma y'uko ukoze iraronje? Indirimbo zanjye zizaboneka kuri uwo munsi. Umuntu agiye kuri YouTube nta ndirimbo nimwe yahabona? Kuri YouTube zirahari. Kuri YouTube hari imwe ya Yemwe Bungeri ba kera, hari Nzayireba ku mashusho, hari n'indi nibagiwe izina ryayo. Indirimbo ni amagambo Pawulo yavuze ngo ibyarindamu yanjye. Ariko wowe rero ko amazina yawe nta nubwo agoye, Mukazayire Emerita, nta muntu mwitirana, nta wundi muntu nzi witwa gutyo. Iyo ugiye kuri YouTube ugahita wandika Mukazayire Emerita byose bihita biza. Rero iyo ngiyo y'ayo magambo ibyarindamu yanjye nayo bazayireba irahari. Turasoje rero, dushimiye abantu bari badukurikiye, ariko ndagira ngo uze kubasezera uririmba iriya ndirimbo itubwira ngo mube maso kugira ngo wenda n'umuntu utazagira amahirwe yo kugeza kuri uriya munsi, kuko ubu harimo umugeni Kristo arimo arategura mu badukurikiye, yumve iyi message, kandi nzi neza yuko umwuka w'Imana ari kuri twebwe. Muhore mukenyeye mu mitima, amatabaza yanyu ahore yaka, mumere nk'abagaragu bategereje shebuja kugeza ubwo azaza. Muhore mukenyeye mu mitima, amatabaza yanyu ahore yaka, mumere nk'abagaragu bategereje shebuja kugeza ubwo azaza. Nimube maso kuko mutazi umunsi n'igihe umwami wacu Yesu azaza. Nimube maso kuko mutazi umunsi n'igihe umwami wacu Yesu azaza. Mbese ntimwumvise iby'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo, umukwe atinze bose barahunikira, nijoro mu gicuku bumva urusaku ngo umukwe araje. Mbese ntimwumvise iby'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo, umukwe atinze bose barahunikira, nijoro mu gicuku bumva urusaku ngo umukwe araje. Nimube maso kuko mutazi umunsi n'igihe umwami wacu Yesu azaza. Abakobwa 5 nibo bashoboye kujyana n'umukwe, abandi barasigara. Yaba nyir'inzu yamenye igihe umujura azazira, yakabaye maso. Abakobwa 5 nibo bashoboye kujyana n'umukwe, abandi barasigara. Yaba nyir'inzu yamenye igihe umujura azazira, yakabaye maso. Yaba nyir'inzu yamenye igihe umujura azazira, yakabaye maso. Nimube maso kuko mutazi umunsi n'igihe umwami wacu Yesu azaza. Ibimenyetso byo kuza kwe byamaze kuboneka, mwiyambure ibibaremerera, muke
umwami wacu Yesu azaza. Murakoze cyane, ndabashimiye. Nshimiye Zaburi Nshya mwamaye uyu mwanya. Imana ibahe umugisha. Nshimiye n'abaduteze amatwi bakihanganira aya masaha n'iyi minota. Imana namwe ibahe umugisha. Murakoze cyane, duhore dukenyeye mu mitima.